Icyo bitwara se turi bubikore? Eh, na pasiteri, reka ntahe. Oya, reka mubaze. Njye reka mwibarize utubazo umara amatsiko. Dore ibi nibyo bibyica byose. Si wambwiye ko ufite chéri? Yego nyine. Yari yakurongora ukarangiza? Nyine tubaje abandi ejo bundi, igihe rero nagiye nyine ku cyumweru naje guterana, nararangije. Wararangije? Eh. Ujya unyara se, ko ufite ubwoya bwo kunyara? Mva nyine iyo nyaje biraza. Noneho njyewe nshaka kubigukorera. Pasiteri, mbwira ariko utari kumfata, reba uri kuntera firinga, pasiteri. Ukeja. Reba hano. Basi shyiramo, ujya buretse, shyiramo urutoki gahoro Uretse. Shaka. Uretse, reba hano ku ruhande. Zose ntabwo ngiye gushyiramo ebyiri, sha pasiteri. Uretse. Waretse. Reba aha ku ruhande, niho nshaka kubahoraho gutya. Sha. Gutya. Waretse. Gutya. Wowe uraza kubishaka, wowe nubishaka umbwire. Pasiteri. Nyishyure. Gutuma mbishaka. Umbwire nyishyure, reka tube twiganira, ngenda. Ese turaganira intoki zindi? None se Pasiteri, ntugakaze. Basi tuvugana. Basi ngazizunguzemo, basi no basi bigire inzira. Ushaka nzishyiremo? Sawa, uzifate zishyiriremo, ushaka. Zikoreshe. Zishyiremo. Zishyiremo uko mbishaka. Yego. Yego, komeza uzinjizemo imbere. Gushyiramo urananiwe, urwara ritagukomeretsa, ashaka. Eh, komeza uzishyiremo imbere. Uretse gushyikiramo kure cyane, uretse garura inyuma, garura inyuma. Eh, ngazunguza aho ngaho kuri Uretse rwawe. sha, uretse sha. Oh, pastor, oh, mwana wanjye, uzi ko gutya nahita ndangiza, buriya gutya nahita ndangiza. Korera buri Gutya gihe. uzi ko nahita ndangiza. Buri gihe. Icyo pastor. Buri gihe nzakugurira Oh, telefone. mwana. Iriya Urutuma telefone niba ndangiza, urutuma ndetse ndangiza. n'ibitekerezo turangiza, iriya telefone niba yizana, uri Mwana kubyumva? wanjye, ndapfuye. Kwanza sonya. Eh, ndi kukumva, basi ndi kumva, basi kuramo intoki mbashe kukumva. Icyo pastor, waretse ariko. Komereza, komereza. Yesu, dore imboro yawe ukuntu yatangiye kuza, kuri kuzana twa Ushaka tuntu. kuyikoramo? Nari kuzana twa tuntu. Ushaka? Yemwe, sikumva ndakunda imboro. Ujya ubikora? Njya Kandi mbikora. uri umusirimu. Wabihakanye. Pasiteri, waretse kuntera intoki cyane, pasiteri. Umva rero nkubwire, tuve muri salo tujye mu cyumba sha, tuve muri salo. Ese pasiteri, oya, ese pasiteri, ngo umugore wamenye ko Ntabwo ari buze hano, ntahazi. Sinakubwiye ko hano ari mu rugo rw'umushuti wanjye? Teka. Ubu hano wumve Ese wisanzuye. pasiteri, ntabwo rwose n'urwawe? Ni iyanjye, ariko se ko numva nawe iby'imboro barabizi? Reka pasiteri bakuru, oya mwana, ushaho. Umusore wawe Nini? afite imboro ingana gute? Sha, uramurusha byatari. Yego. Uramurusha nuko. Araguswera se ukumva urahazi? Kuko nshaka kubanza kukwereka. Pasiteri, warekeye aho, reba igihe wera untera finga, basi mbabara tubikore na ndumva ntakiri. Agatuba keza. Ukunda imyeyo? Yego, se wayiciriye? Yego, ko kera cyane, maze nyine n'umwana. Yego, watangiye guswera bingana gute? Ah, Waciye imyeyo warabitangiye se cyangwa waciye utarabikora? Ah, pasiteri, ntabwo nashobora gukomeza kuvuga ameze gutya, basi gikure. Wigira isoni ariko. Ese uri kuntanyura nawe? Si gushaka kureba he? Gushaka kureba ukibona? Ufite isoni. Nashaka kureba ukibona. None se mu kibuno cyawe hari icyo bitwaye? Ufite isoni. Wirirwa ukabye ukantera isoni, pasiteri, uri tayikonzi kuntanyura. Utuje, hano turi babiri. Eh, ugira hiti ry'amashagwe n'isitora ugiye dukorera aho ngaho, nabibonye. Nabibonye nyine. Uri murebe. Oya, ariko nasama nzana Prudence. Ninde kwibaza nibansanga aha ngaha? Basi nibansanga nese wasizemo urufunguzo? Hano nta kibazo, nta n'ahantu hari umuntu wenda ukuzi, hari umuntu wenda ukuzi. Se wabaye? Pasiteri, ariko rero Ejo bundi ku kwa mbere nzajya i Kigali. Ye, uzaza i Kigali? Turi nzajya i Kigali.